ibyo bice rwose bigiye byegereye imipaka baba bagenda batwumva, ariko hari n'abandi bari kure baza kudukurikira gatanu kandi kuri YouTube live ya Radio Rwanda, n'abandi baza kudukurikira kuri application zitandukanye za Radio Rwanda, TuneIn, Radio Garden n'izindi nyinshi cyane abantu bashobora kumvaho Radio Rwanda. Mu kanya gato cyane rero mu minota 13 umukino ukaza kuba utangira, ariko mbere ko dutangira n'ibindi byinshi cyane mu kanya gato cyane rega navugaga ko stade rwose ku kigero nk'icya 93 na 4 rwose ku ijana abantu baje pe, abantu baje bitabiriye cyane biragaragara. Urebye imyanya isigaye navuga ngo itarabona abantu Axel ni iyi myanya yo hasi, urebye ni nka stand cyangwa se nk'uduce nka tune tutarabona abantu bahagije, nabwo barimo bake ubona yuko bakinjira cyane barakinjira, ubona yuko rwose mu minota 10-13 isigaye ngo match tangire, ntabwo byanze bikunze turuze ko barabyibura ku kigero cya hejuru ya 97 ku ijana cyangwa se 95 wenda ngezaho 95 ku ijana, nta gushidikanya ibihumbi 40 byo birimo rwose. Urebye n'amaso 40 byamaze kugeramo, n'abantu rero benshi bahagije kuri match nk'iyi. Hanyuma rero origani wenda mbere ko tuza no kurebera hamwe 11 bagiye kubanzamo, ni finali mu by'ukuri, ni derby, ni n'ama ekipe ahanganye muri shampiyona y'ikiciro cya mbere, ni inota rimwe rikirimo hagati ya ekipe ya Rayon Sport na ekipe ya APR. Navuga ko uyu mukino kuri ama ekipe ahanganye bigaragara ko ariyo agiye gutwara ibi bikombe byose bikinirwa mu Rwanda. Uyu mukino navuga ko uvuze iki, ufite ubuhe buremere? Murakoze cyane Rugangura, ni match ikomeye cyane. Icya mbere nuko APR yaherukaga igikombe 2017, igikombe cy'amahoro, bikaba rero bigiye kwifata imyaka, ubu iraba ibaye imyaka 8 badatwara iki gikombe. Baragikeneye cyane, babikomojeho bamwe mu bantu twakiriye bavuze bati ni ikipe n'ubundi ifite uburyo ihura n'iki gikombe cy'amahoro cyane, bijyanye n'amateka y'igihugu cyacu. Birumvikana neza cyane yuko rero iyo nyota irahari, kandi kije mbere yuko shampiyona itwarwa. Niba shampiyona rero nta wari wayitwara hagati ya APR na Rayon Sport, ninde ubizi se ko adatwaye iki ngiki cya shampiyona azagitwara? Ntawe ubyizeye. Ibyo rero bihita bizamura navuga ngo inyota mu kijyanye rero nuko umupira w'amaguru uganirwa, uko usesengurwa. Match ireberwa mu bice bitatu. Icya mbere ni context, no kuvuga ngo uko ugiye gukinwa, uhagarariye iki, uvuze iki, bimaze iki, ni iki kintera kuyishaka intsinzi, ni iki kintera kuyitsinda iyi match, biranyungura iki, birankurahe, biranjyana hehe. Ibyo rero ntajye finale niyo yaba ari igikombe cyoroshye kanatwe n'iki navuga cya kabiri gikomeye mu gihugu, wakwegera wikerensa muri lo context. Match irakomeye pe ku mpande zombi. Ubwo bushake rero kuri Rayon Sport APR ifite na Rayon irabufite, kubera ko Rayon Sport hari kenshi bitagendaga neza muri shampiyona, ariko ugasanga twaye Peace Cup. Iyo Peace Cup bakayitwara ikabafasha gusohoka. Hari niyo batsinzemo APR mu myaka mike ishize, urabyibuka igihe bayitsindiraga rega n'ejo bundi igitego inuvuga match rubundi Rayon Sport igikombe yiheruka cya gitego cya Ngendahimana batsinda APR kitavuzweho 2023. Nibyo rero birumvikana neza cyane yuko mu by'ukuri barabizi neza ko APR yego bayiri imbere muri shampiyona, barabizi ko mu minsi ya nyuma hazamo gukubana bikomeye. Nta cyizere bafite 100%, nta garanti bafite ivuga yuko batwaye shampiyona. So baravuga rero kugira ngo tugire security, reka dutware kino kiradufasha byibura kwizera ko tuzanasohoka. Ibyo biraba bidushyize muri position nziza cyane, nubwo nubundi hano imwe itwaye shampiyona ikanatwara n'icyamahoro, indi yasohoka muri Confederation Cup. Ibyo byo tubanze tubimenye. Aho rero ni muri context kuri buri wese, ni match yo gutsinda hakaza boye
bikaremamo ikintu kirenze umupira gusa, abantu bagatangira gutekereza ibintu binini bishobora no guhindura n'ubuyobozi bw'amayikipe. ngira ngo urabizi ko izi match z'agapingane, izi match z'amagara rendezvous, izi match navuga ngo zo ku rwego rwo hejuru nizo abantu bapimiraho gukomera kw'ikipe yabo, ni nazo zirema memories, ni nazo zirema ibihe umuntu yakwirata akavuga ngo okay, naragutsinze ngo twara igikombe, niyo watwara shampiyona njye mpfa kuba naragutsinze, ibyo umuntu akabyirata. ariko utsinzwe blame iba nyinshi, ubuyobozi bwanjye bwakoze ibyo bwasabwaga, abakinnyi banjye ntabwo ari abahanga, umutoza mumwirukane, n'ibindi. Rero ni match byanze bikunze ku mpande zombi, ntawe ufite gutanga habe namba icyo nakwita icyuho, habe namba, cyane ko nkuko nakomeje kubivuga hari uwakora ikosa akabihusha byombi, agahusha iki bakakimutsindiraho bakanamutwara shampiyona, umwaka ugashira ari trophless. icyo ndakubwiza ukuri ku ikipe yari yose byaba bigiye guteza ibibazo. Yes, akaruko rero bimeze. Nongera kwibutsa ko iyi ni finale ya gatanu ya makipe yombi agiye gukina, n'umukino wa nyuma wa gatanu bagiye gukina nyine mu mikino y'igikombe cy'amahoro. Birumvikana neza cyane mu mikino ine bamaze gukina aya makipe yombi yagiye atsindanwa kabiri. Ni ukuvuga ngo aranganya. Isi finale ya gatanu ninde uyitwara akazi imbere y'undi, ni ugutegereza tukareba uko biza kuba bigenda. Hanyuma ni ibikombe 13 by'amahoro ikipe ya Peri ifite, mu gihe ikipe ya Sport ifite ibikombe 10. Nongera no kwibutsa abantu ko igikombe cya mbere cy'amahoro ubwo cyakinwaga mu 1995 icyo gihe Reagan, ikipe ya Aperi niyo yaje kuba icyegukana itsinze ikipe ya Kiyovu Sport ibitego 3 byose kuri 2. Kaba rero aruko nguko byari bimeze. Ibitego 3 bya Peri byatsinzwe n'itwaga Mupenzi Leon Ntagwabira Jean Marie, icyo gihe arakira umukinnyi yatsinze igitego, ndetse na Pompidou, byari ibitego 3. akaba rero ariko nguko byari byifashe, nicyo umuntu yaba abwiye. Hanyuma rero rigane kugira ngo dukomeze tuganire tunasesengura, reka tubanze turebere hamwe abakinnyi 11 bagiye kubanzamo ku mpande zombi. Reka duhere ku rwego ekipe ya APR Football Club, mwizamu witwa Ishimwe Pierre Mario, akaba yambaye nimero 30. hanyuma mu turande defense harimo n'igena Clement yambaye nimero 13, akaza uwitwa Nzimimana Yunus Watara na nimero 28. inyuma gato cyane ku ruhande rw'iburyo haraza kubaca umusore witwa Byiringiro Jean Gilbert bakunze kwita Kajeje. hanyuma inyuma gato cyane ku ruhande rw'ibumoso yitwa Niyo Mugabo Claude, akaba ari na kapiteni w'ikipe ya APR Football Club. hanyuma hagati mu kibuga harimo umurundi witwa Nshimirimana Ismail bakunze kwita Pichu, yambaye nimero 19. ari kumwe n'umwe mu basore b'abahanga cyane yitwa Ruboneka Jean Bosco aka Rukubu Inkondo, mtoto wa Gatsibo, na nimero 27. hanyuma kandi hagati mu kibuga harimo Mamadou Lamine Ba, n'umusore wambaye nimero 14 akomoka mu gihugu cya Mali. hanyuma rero imbere ku ruhande rumwe rw'ibumoso haraza kubaca Mugisha Gilbert bakunze kwita Barafinda, yambaye nimero 11. ku ruhande rw'iburyo haraza kuba haca Denis Lukambi Omedi, n'umuganda wambaye nimero 24. hanyuma baraza kwatakisha umwe mu basore b'abahanga cyane, umwe mu bari gufasha kipe ya Peri cyane, akomoka muri cya gihugu bita igihugu cy'abantu b'inyangamugayo, le pays des hommes intègres, akomoka i Ouagadougou muri Burkina Faso, yitwa Cher Djibril Ouattara, akaza kwambaye nimero 10. niuza ko ari gusatira izamu rya ekipe ya APR Football Club. Ariko ekipe rero ya Rayon Sport ni izamu n'umurundi yitwa Ndikuriyo Passion, yambaye nimero 22. hanyuma umutima wa defense harimo abanyasenegali 2, harimo Youssou Diagne na nimero 29, harimo Omar Nyingo wambaye nimero 50 bakunze kwita Monsieur Propre. hanyuma inyuma gato cyane ku ruhande rw'iburyo cyangwa se kuri 2 yitwa Serumogo Ali Omar, nuza kuba aca kuri 2 y'ikipe ya Rayon Sport. kuri 3 yitwa Bugingo Hakim na nimero 24. hagati mu kibuga harimo umurundi yitwa Ndayishimiye Richard yambaye nimero 3, hakaza umunyamari witwa Suleiman Dafa yambaye nimero 23, hakaza na kapiteni Muhireke yambaye nimero 11. uruhande rumwe ruraza ko rucaho Aziz Basane Kuranya, urundi ruceho Iraguha Had batakishe
Biramahire Abedi Christophe wambaye nimero 16 mu mugongo. Mu by'ukuri ngabo 11 bagiye kuba babanza mu kibuga. Abasifuzi bagiye kuyobora umukino barangajwe imbere n'umusifuzi mpuzamahanga yitwa Ishimwe Jean Claude bakunze kumwita Chuchuri. Amasifuzi wa mbere gitambara yitwa Karango Justin na n'umusifuzi mpuzamahanga. Amasifuzi wa kabiri mu gitambara yitwa Ishimwe Didier. Amasifuzi wa kane yitwa Umutoni Aline. Komiseri w'umukino yitwa Munyangoga Apollinaire. Akaba rero aribo bagiye kuyobora uyu mukino. Rigan wumvishe 11 bagiye kubanzamo ku mpande zombi. Navuga ko nko ku ruhande rwa equipe ya Rayon Sport ariho wasa nkaho hagiye habamo impinduka muri iyi mikino, cyane cyane imikino nk'ibiri itatu heruka aho tutari kubona Ombolenga yasimbuwe na Serumogo Ali Omar kuri kabiri, undi wagarutse nawe ariko byari ibibazo by'amakarita ni Bugingo Hakim hari amazi akinishwa mwana witwa Fabrice, ariko ahandi ni babandi basanzwe. Aperi yo navuga ko ari abasanzwe. Mere nkubaza kuri Serumogo kuri kabiri equipe ya Rayon Sport. Ombolenga yego arahari ariko ntago ari fit, nago ameze neza 100% ari ku ntebe y'abasimbura. Hari ikibazo Serumogo gukinishwa kabiri kuko bamwe bari bavuze bati bashobora kwashyira Kabang, abandi bati bashobora ko hahengeka Aimable. Bisubizo nk'ibyo byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo Serumogo nawe n'umwanya we kandi amaze igihe. Serumogo ni umukinnyi ufite experience, abantu baramuzi muri ya Kiyovu, yagiye iba iya kabiri nyuma ya APR muri shampiyona ebyiri zishize mu myaka itari myinshi cyane. Kiyovu yayorwaga na Juvenal. Ni umukinnyi mwiza, ni umukinnyi wabonye amakolapu muri equipe nationale, ni umukinnyi mwiza azamuka asatira mu buryo bwa offensive, wenda kugarira no Ombolenga asa n'umurusha mu gihagararo, imbaraga n'ibindi, ariko n'umukinnyi mu by'ukuri w'umuhanga cyane. Navuga yuko Rayon Sport ntabwo bakoze ikosa, ntabwo wazana undi mukinnyi nka Kabangu ukiri muto, nubwo ari umukinnyi mwiza usize Serumogo ari Omar. Ubundi mu buryo bw'imikinire kuri izi match nini n'ubundi ntabwo ari byiza guhindagura ibintu akenshi, kubera yuko equipe umaze kubaka ibitangiye kumenyerana, ibifite ukuntu nubwo hari imyanya igenda ihinduka kubera ibibazo by'imvune n'ibindi, ariko equipe bisa naho imaze kugira umurongo, bisa naho imaze gufatisha abakinnyi batangiye kugira ubwumvane. So ntabwo ari byiza guhindura, yaba ari uburyo bahagarara mu kibuga, ibyo bita plasma mu kibuga, hanyuma nta nubwo ari na byiza nyine guhindura system de jeu yawe, uburyo bwawe bw'imikinire. Ubwo ni uburyo abakinnyi nyine baza kuba bideplasa mu kibuga basatira bugarira se, ubwo na animation ya jeu yawe ntabwo ari byiza kubikoraho cyane ubihindagura. Ubikora iyo ubonye uburyo usanzwe ukina byanze, ukavuga uti ndi gukina ariko adversaire ari kundomina, ese ko napanze 4-3-3 ntago nahindura nkagira wenda 4-2-2 wenda, ese sinahindura wenda nkagira 4-1-4-1, nyine ugahindagura ugenda utekereze ahantu nyine adversaire ari kukurusha ingufu, nicyo nawe wakora kugira ngo ho ngaho nawe ariho ushyira ingufu. So gusa muri rusange navuga ko ari match igiye gukinirwa hagati cyane. Notama ndagaruka nyine kubagomba kugeza imipira kuri aba bataka babiri, na amazina abantu bamaze gukunda. Biramahira Bedi muri Rayon afite imibare myiza, ni nako bimeze kuri Jibril Watara muri APR afite imibare myiza kuva baza muri retour. Vraiment bagaragaje ko ari abataka b'abahanga cyane, mu gihe rero aba bapasa ari bo baruboneka Bamuhire Kevin, abasore barimo nk'aba ba Lamine Ba kuri APR. Reka mfatabo hanyuma Rayon ukavuga uti hari Kevin, ukavuga Dafe, ukavuga yewe na wingi za Rayon, pourquoi pas wingi za Rayon zikora neza cyane mu by'ukuri, surtout nka couloir ya Basane, ni couloir ibiri dangereux, umuvuduko afite, PS, dribble, amakosa akorerwaho, sakalke ushobora kuba yagira ibintu nyine ateza bya danger. Bien sûr na APR nta wakwibagirwa abasore nka Ruboneka Jean Bosco, ni umwe mu bantu nyine ugomba kubahira ubushobozi bwe by'umwihariko mu bijyanye na distribution ya ballon, ariko nyine hakaza na couloir ya Omedi gusa nawe nahakina nk'ahari rutayizamu agenda barotatinga na Jibril Watara. Nje nabivuga rero muri ubu buryo hagati mu kibuga ikipe iza kwitwara neza, niyo mpereza chance, niyo mpereza amahirwe, niyo mbona ushobora kuba yatsinda umukino. Mutwemerere rero turi gufata umunota.